Blog Talk Radio. Akurikiye ikiganiro cacu co hirya yejo mwarumvise tubabwira bimwe mu byari mu kiganiro Perezida w'u Rwanda Paul Kagame aheruka gutanga yakira ibibazo n'ivyiyumviro by'abanyagihugu kuri radio na televiziyo vya leta. Yishura ku ruhara rw'umugambwe FPR bamwe banegura mu bikorwa vy'ubugwizatunga, yasobanuye uko bamwe muri abo bayinegura babyungukiyemwo inyuma ya jenoside. Mu yatanze ko akarorero nuwari umushikiranganje w'imigenderanire w'u Rwanda n'amakungu Jean-Marie Vianney Ndagijimana yavuzwe ko yagiye ndetse atwaye n'amafaranga. And even this man who the first person to run from here. Hamwe n'uyu mugabo umuntu wa mbere watangiye guhunga, umuntu witwa Jean-Marie Vianney Ndagijimana wari umushikiranganje w'imibano n'amahanga, ntabwo yafashijwe n'ayo mafaranga gusa, ahubwo yaribye. Yes, umunsi wa mbere yahunze yagiye ajyanye ndibaza amadolari 200,000 yari yahawe kugira ngo ajye gufungura ibiro bihagarariye u Rwanda mu mahanga n'ibindi, 200,000 by'amadolari. Kuva icyo gihe umugabo yaragiye aherana ayo mafaranga, sinzi aho yamugejeje, ariko ntacyo mbona kinini yamumariye. Jean-Marie Vianney Ndagijimana rero arahakana yivuye inyuma ivyo Perezida Paul Kagame yamuvuze ko. Ba mu Rwanda ku itariki ya 3 bampaye amafaranga ya frais de mission ageze nko ku 1,100 cyangwa ikintu nk'icyo, ndayasinyira. Aho hari ryari? Ku itariki ya 3 y'ukwa 10 nari njyanye na Perezida Bizimungu muri Etats-Unis, ariko Perezida Bizimungu yarabitwa ntazagaruka. Twari hari hamaze iminsi hari ibibazo bikomeye cyane. Nasinyiye amadolari 1,100 ya frais de mission, nta yandi bigeze bampa. Ntabwo bagusinyisha ku madolari 1,000 ngo baguhereza ndi 200,000 ntibagusinyishe, ntibishoboka. None umukuru w'igihugu kujya yabivuze ko hari 200,000 by'amadolari babahaye byari bigenewe ambasade, yarababesheye. Ntabwo ari yabekeye gusa. Mubize ibintu byose yavuze ejo bundi byari inyuma gusa. Byabi ndavuga ngo FPR ngo niyo yari itunze leta, ahubwo niyo yayihombeje. Tukivuga ingena mwahagurutse kuri aeroport i Kigali, hari abavuga yuko hari umukozi wo mu bushikiranganje yabashiriye ibahasha ririmo ayo mafaranga 200,000, anabasaba kumuha igikumucanyu, ariko muramwihorera mumugira yuko adakwiye gusinyisha umushikiranganje kuko amuruta. Ibi ni byabaye. Umushikiranganje se apfa gufata amafaranga ya leta akagenda atayasinye, ntibishoboka inzige. Ico muhagarara ko rero nuko mwashoboye kugenda mudasinye, ariko ivyo ntibisigura yuko batayabahaye. Oya, amenya gusa ko biriya bintu ari ikinyoma bimaze kuvuga ubwa mbere muri 1994. Nafashe avoka ndamubwira nti ugende cyo kubaza procureur cyangwa ministre de la justice, icyo kintu bavuga kimenyekane, tuburane nimba bavuge uko byagenze, mburane nabo. Ibyo bansubije ntabwo nakwirwa bikubwira, ariko hari aho uzabisoma kuko hari igitabo ndi kwandika kuri iyo affaire. Nasabye ngewe ko niba koko ibyo bintu bamvuga biriho, ni bandege tuburane. Muri 1994 ntibigeze barega batetse, ariko bapfa kugenda ukavuga ngo ubwo nshaka gucecekesha umuntu barambwiye icyo gihe ni ukugira ngo bancecekeshe, nta kirego gihari. Ikindi rero icyo nkeka ahubwo nta n'uwigeze kurondera, bishoboka bandondera batetse. Ariko bwana ambassadeur ko twumvise yuko hariho umuntu wo muri leta yatanze urwandiko rwa Interpol ikakurondera, ibyo ntibyabaye. Ibyo ntabwo zigeze bibaho. Murabihakana? Ndabihakanye ijana. Mubandondera banshaka bigize kwayo mafaranga. Nese kuki batabikoze? Barabikoze, ariko Interpol yarabarondeye. Reka da. Suko bigenda, Interpol ikurondera cyangwa igushatse baraguhamagara bakakubaza. Ntabwo ngiye Interpol nigeze maze imyaka mu Rwanda kuva navuka ndahura n'umuntu wo muri Interpol narimo. None mwari ko muranatubwira yuko kubera ko mutavyemera muzona rega. Icyo cyo ntabwo ari uko ntavyemera, nuko kubwanjye Kagame ahagarariye leta y'u Rwanda. Leta y'u Rwanda indega icyo cyaha itarenze ikinkurikirana ngo tuburane, kandi narabisabye nkavuga ko Kagame buriya yansebeje. Muzomurega none. Icyo cyo ni icyemezo narayifashe kubera ko nongeye kubireba, nabanje kuvuga nti ndibeshye. None muzomurega aho ndi muri iki gihe nshobora kuba murigira kuko byabaye gifize ku isi yose.
birumvikana ko ntajya kumuregera i Kigali. Icyangombwa ni uko avoka wanjye namuhaye misiyo yo gutanga ikirego, aho azagitangira ubwo nzabibamenyesha nyuma. Ambassador Jean-Marie Vianney Ndagijimana, impamvu ngutumiye kugira ngo tuganirize abanyarwanda cyane cyane turebera hamwe ibyakuvuzweho ku cyumweru. Perezida Paul Kagame mu kiganiro yagiranye na RBA, televiziyo y'u Rwanda, radiyo y'u Rwanda, yakomoje ku izina ryawe asa naho yaba atakikwibuka, ati wa undi Jean-Marie Vianney nta nubwo yongeyeho Ndagijimana byabaye ngombwa ko bamwibutsa izina ryawe ryose. Paul Kagame rero akaba yaragushinje yuko waba waratwayirwa akayabo gasaga ibihumbi 200 by'amadolari y'abanyamerika, amafaranga ngo wagomba kujyana muri ambasade hirya no hino. Iki ni ikiganiro cyakurikiwe n'abanyarwanda ngo benshi uko bivugwa, ni ikiganiro bise ngo imbonankubone n'umukuru w'igihugu, ngo abaturage basubiza ibibazo by'umukuru w'igihugu cyangwa basubiza ku byo baba batekereza. Ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana, iyi nkuru yaradutangaje nyuma y'igihe kirekire uviriye mu Rwanda, nyuma y'igihe kirekire leta y'agatsiko imaze itarigeze igukurikirana cyangwa ngo igire ikivuga kuri ubwo bujura bwatangajwe na Perezida Paul Kagame. Ndagira ngo wiganirize abanyarwanda baba barabyumvise gutyo, utubwire inkuru nyamukuru, ese inkomoko yabyo yabituruka hehe, kuki bije magingo aya. Ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana, ijambo ni ryanyu. Urakoze cyane Serge. Ntabwo ari ibibazo byoroshye gusubiza, kuko umuntu ashobora kuza akavuga ibyo ashatse, cyane cyane ari perezida wa repubulika ntawe umusubiza. Icyakora nkaba ngira ngo mbanze mbwire inshuti zanjye, abavandimwe, abo dukorana biriya byose bavuze ko bagomba rwose kumenya ko amagambo ya Perezida Kagame atampungabanyije. Njyewe navuga ko bimenyereye, kuko buriya nubwo perezida atabivuga kuri radiyo, ariko hari ubundi buryo babikora kuri za forumu za interineti, kuri Facebook, kuri Twitter, bakoresheje abantu bamwe na bamwe, ndetse bakanyuzamo bagakoresha nabo muri opozisiyo. Bakoresha abantu biyita ko bari muri opozisiyo kandi tubizi ko bakorana na ambasade y'u Rwanda i Buruseli. Ambasaderi w'u Rwanda i Buruseli, uriya musore Nduhungirehe, nawe yari amaze iminsi anuka. Muzi ko mu cyumweru gishize ikinyamakuru cyitwa Rushyashya nacyo cyashyize mu majwi kivuga ko ndi negationiste, ko mfobya jenoside n'ibindi byinshi. Iteka rero iyo babonye hari ikintu kigaragara nakoze, iyo nakoresheje za manifestation, iyo natanze conference, iyo nanditse cyangwa bateka bagaruka kuri biriya bintu, kuko navuga ko mbese ariyo ntwaro ya nyuma baba bafite iyo bavuze ikindi bakora. Baba batabashije gukorera jenoside, ibyo gupfobya jenoside bakabivuga ntibifate, bazana iby'ubusambo, uretse ko byo byatangiye ibyo wenda abanyarwanda bamwe ntibabizi, ariko byavuzwe nkiva mu Rwanda maze kudimisiyona, maze kuvuga ko mu Rwanda FPR iri kwica abahutu. Mu kwezi kwa 10 nkidemisiyona barabivuze, babivuga kabiri. Ubwa mbere baravuze ngo ngomba kuba narafashwe na mafiya y'abanyamerika, ngo kandi ngo nari mfite amafaranga menshi, ngo ubwo nicyo cyatumye bamfata ngo barangica. Noneho umunyamakuru wakoreraga FPR turavugana ndi iwanjye mu Bufaransa, bahita bahindura bandika indi communique, baravuga ngo yango ahubwo ngo tumeze kumenya ko yatorokanye, kugira ngo bancecekesha, kuko nari maze gutangira kuvuga ubwicanyi nsize mu Rwanda. Ariko ntabwo bigeze bantera ubwoba. radiyo ihuriro ijwi rya New RNC ivugira i Washington DC. Dufite saa 3:39 isaha za Washington DC, saa 9:39 isaha za Kigali, Brussels na Paris, saa 8:39 isaha ya London. Uno munsi turi kwa gatanu tariki ya 30 Kamena umwaka wa 2017. Nkaba ngiye gusubiramo mu by'ukuri ikiganiro nabagejejeho ejo, ariko kikaba kitaratunganye neza. Muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe, nkaba mbashuhuje. Ikiganiro ubukungu n'imibereho y'abaturage nabagejejeho ejo rero, nk'uko maze kwivuga, nabakibagejejeho saa 9 z'amanywa za Washington, no kuvuga saa 3 z'ijoro za Kigali, Brussels na Paris,
ariko icyo kiganiro kiza guhura n'ingorane z'ibyuma nagize, ibice bimwe na bimwe byacyo birononekara. Inyito y'ikiganiro n'incamake yacyo nta gihindukaho, hari wowe gusa kongeraho ibintu bitashobotse ejo. Muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe, ndabaramukije kandi mbifurije amahoro y'Imana. Inyito y'ikiganiro nk'uko byari bimeze ejo ni umujura Paul Kagame yashinje umujura Jean Marie Vianney Ndagijimana. Incamake y'ikiganiro nayo nta cyahindutseho na gito. Iragira iti ku cyumweru tariki ya 25 z'ukwa gatandatu umwaka wa 2017 Perezida Paul Kagame yatanze ikiganiro cy'amasaha hafi abiri kuri radiyo na televiziyo by'ikigo cy'igihugu gishinzwe itangazamakuru RBA, ngo yari agamije kuvugana n'abaturage biganjemo urubyiruko, harimo n'abanyeshuri bo muri za kaminuza. Ibinyamakuru byinshi byagarutse kuri icyo kiganiro, ibinyamakuru by'imbere mu gihugu n'ibinyamakuru by'inyuma yacyo, harimo n'iyo BBC gahuzamiryango mwumvise. Ingingo zibanzweho cyane zari eshatu: inkomoko y'umutungo munini w'umuryango FPR Inkotanyi, ikoti ngo uwo muryango waguriye Faustine Twagiramungu ngo mu gihe yaragiye kurahirira kuba minisitiri w'intebe mu kwezi kwa karindwi k'umwaka w'igihumbi 1994. Handibutsa ko Faustine Twagiramungu yabaye minisitiri w'intebe mu mwaka w'igihumbi 1994 kugeza mu mwaka w'igihumbi 1995. Indi ngingo ya gatatu yavuzweho cyane mu byo Kagame yari yavuze, hari amadolari y'Amerika agera ku 200,000 yatorokanywe na Yohani Maria Vianney Ndagijimana, wabaye nawe minisitiri w'ububanyi n'amahanga amezi abiri gusa muri uwo mwaka w'igihumbi 1994, bisobanura ko yari muri guverinoma ya Faustine Twagiramungu. Muri kino kiganiro rero ntabwo turi bujye kuri iryo koti rya Twagiramungu kuko mu by'ukuri si inkuru, uretse ko ari n'ikinyoma. Nawe yaranabyamaganye ku maradiyo anyuranye, yarabyamaganye avuga ko bamubeshyera. Ikindi cyo natwe ubwacu mu kiganiro twakoze twari twarabyamaganye mu kiganiro n'utundi twavuze kuri radiyo, twarabyamaganye tuvuga ko ibyo ari ibintu ari ubutindi bukabije buranga Paul Kagame. Ibyo rero ntituri butindeho. Ingingo turi butindeho ni ebyiri, ni ibyo nyine by'umutungo wa FPR Inkotanyi, n'amadolari y'Amerika yatorokanywe na Jean Marie Vianney Ndagijimana. Nizo ngingo rwose ebyiri turi butindeho. Muri kino kiganiro turibanda rwose kuri izo ngingo ebyiri, dushingiye ahanini ku itoza twakoze twemeza, ntabwo rwose dutangira tubishidikanya, twemeza yuko tariki ya 3 z'ukwezi kwa 10 umwaka w'igihumbi 1994 Yohani Maria Vianney yatorokanye amadolari agera ku 200,000. Gusa rero Yohani Maria Vianney yibye umutungo wa leta, nabyo turabishimangiye, tutangiye tunabishimangira. Yibye umutungo wa leta, ntabwo yibye umutungo wa FPR nk'uko Paul Kagame perezida abihakana, nk'uko nako abibeshya. Iyo ngingo ya kabiri nayo maze kuvuga FPR, turerekana ko itahereye ku busa. Turashimangira ko rwose itahereye ku busa nk'uko uwo Paul Kagame abibeshya. FPR yadutse yiba nk'iyahanzweho rwose, uhereye kuri Paul Kagame ubwe. FPR ikaba yarubakiye ubutunzi bwayo ku bisahurano yavanye mu mutungo wa leta y'u Rwanda n'uw'abaturage ku giti cyabo, ikaza ndetse no kwambuka ikajya kwiba abaturanyi, by'umwihariko abaturanyi muri Kongo. Ibivanze birumvikana no kwica. Icyo ni igice cya kabiri rero. Reka dutangire igice cya mbere cy'ikiganiro twerekana ukuntu kuwa mbere tariki ya 3 z'ukwezi kwa 10 igihumbi 1994 Jean Marie Vianney yatorokanye, Jean Marie Vianney Ndagijimana yatorokanye amadolari agera ku 200,000. Gusa rero uwo Jean Marie Vianney Ndagijimana yibye umutungo wa leta, twongeye tubisubiremo, ntabwo yibye FPR.
mu ntangiriro za kino kiganiro mwumvise clip ya BBC. Mwumvise clip ya BBC gahuza miryango aho umunyamakuru Florentine Kwizera wa BBC ashyiraho amajwi ya Paul Kagame avuga ukuntu Jean Marie Vianney Ndagijimana wari muri guverinoma ya Faustin Twagiramungu yacikanye amadolari agera ku 200,000. Paul Kagame akanamunyega avuga ko atibaza ko hari icyo ayo mafaranga yamumariye. Muri iyo clip ya BBC uwo munyamakuru Florentine Kwizera akurikizaho guhata ibibazo ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana kuri ayo madolari ashinjwa kuba yaribye, akaba yashinjwa na Perezida Paul Kagame. Mbisubiremo, Ndagijimana agahakana nk'uko mwabyumvise, agahakana gatsemba, kabone n'ubwo Florentine Kwizera rwose agenda amuha ibintu bisa n'ibimenyetso, nko kumubwira ati kuki uhubeshya, kuki wirengagiza ibi ngibi. Jean Marie Vianney Ndagijimana nk'uko mwabyumvise aragira ati mva mu Rwanda ku itariki ya 3 bampaye amafaranga ageze nko ku 1,100, ati ikintu nk'icyo, ati cyangwa ikintu nk'icyo 1,100 cyangwa ikintu nk'icyo, no kuvuga wenda ashobora kuba arengaho gatoya cyangwa ava nkaho, cyangwa ari make gato. Ati bampaye amafaranga ageze nko ku 1,100 cyangwa ikintu nk'icyo, ati ndayasinyira, ati ku itariki ya 3 y'ukwa 10, ati nari njyanye na Perezida Bizimungu muri Etats-Unis, ariko Perezida Bizimungu we yari abizi ko ntazagaruka kuko hari hamaze iminsi hari ibibazo bikomeye cyane. Ahangaha rero tubaye duhagaze gato, akaba rwose agize Perezida Pasiteri Bizimungu Yohani Maria Vianney rwose ahangaha arasa n'ugize Pasiteri Bizimungu umufatanyacyaha cyo kwiba. Ngira ngo rwose ako kantu mbe nka domyeho agatoki. Ati nari njyanye na Perezida Bizimungu, mwabyumvise, ati nari njyanye na Perezida Bizimungu muri Etats-Unis, ariko Perezida Bizimungu we yari abizi ko ntazagaruka kuko hari hamaze iminsi hari ibibazo bikomeye cyane. Harimo ikibazo Pasiteri Bizimungu n'ukuntu yatotejwe muri Rwanda, none nyuma ukavuga ngo yari azi kuzatoroka, kandi bizwe neza ko yatorokanye amafaranga, aho hari ibintu byinshi byo kwibaza. Niki Ndagijimana yashatse gukora Pasiteri Bizimungu mu kuvuga yuko ngo yari azi ko azatoroka, ahangaha nagira ngo rwose dufata akanya ko kubyibazaho. Dukomeza ariko arakomeza agira ati nasinye. Ijambo gusinyira ariko neza ari ryitsisaho cyane, buri wese araza kumva impamvu yabyo neza kugera ku gutohoza kwanjye. Ati nasinyiye amadolari 1,100, arakomeza rwose arasubiramo gusinyira, ati nasinyiye amadolari 1,100 ya frais de mission, nta yandi bigeze bampa, ntabwo bagusinyisha ku madolari 1,000 ngo baguhereze andi 200,000 ntibagusinyishe, ntibishoboka. Gusinyishwa wumva ko nyine ibyo bintu yabyibanzeho cyane, nibyo bita mu mategeko umurongo wa defense, umurongo wo kwirwanaho wa defense, kwirwanaho mu rubanza. Mu by'ukuri gusinyisha nasinye gusa amafaranga ya mission, ayo yandi sinayasinye, nta kuntu baguha amafaranga nkayo ngo ntibagusinyishe. Ariko mwumvise ukuntu umunyamakuru Florentine Kwizera bigaragara neza ko yarabanje gutohoza ku by'ayo madolari, atamurekura na busa, agakomeza abaza ati umukuru w'igihugu kurya yabivuze ko hari ibihumbi bishika 200 by'amadolari babahaye byari bigenewe ambasade, yarababesheye ko rwose. Florentine Kwizera amaza Jean Marie Vianney nk'uko mwabyumvise baramusubiza ati sinzi ukuntu abivuga, ngo ngo ntabwo ari jye yabeshye gusa, ngo ibintu byose yavuze ejo bundi byari ibinyoma gusa, bya bindi avuga ngo FPR niyo yari itunze leta, ahubwo niyo yayihombeje.
aha rero ni nko kuvuga ngo kuko Kagame asanzwe ari Kagame asanzwe ari umunyabinyoma, kuko Kagame asanzwe ari umunyabinyoma, no kuri iki ngiki cyo kumpa amafaranga, cy'uko bampaye amafaranga nkayaturukana byari ibinyoma. Iyo ni umurongo wa defense. Dukomeze. Umunyamakuru Florentine Kwizera ntabwo ashirwa, birumvikana kuko azi neza uko ibintu byagenze, igihe niko nabibonye. Umunyamakuru Florentine Kwizera ntashirwa, rero arakomeza agira ati tukivuga ingene mwahagurutse kuri aeroport i Kigali, hari abavuga ko hari umukozi wo mu bushikiranganji yabashiriye ibahasha irimo ayo mafaranga 200,000, anabasaba kubaha igikumu cyanyu, ariko muramwihorera mumubwira yuko adakwiye gusinyisha umushikiranganji kuko muruta. Ibi ntibyabaye. Murumva ko atamurekurana gatoya Madame Florentine Kwizera. Jean Marie Vianney Ndagijimana arasubiza aseka ati ariko umushikiranganji se apfa gufata amafaranga ya leta akagenda atayasinyiye? Ntibishoboka ibyo ngibyo. Ngiki gisubizo cya Jean Marie Vianney Ndagijimana, ariko ninza kugera kwitoza ryanjye ndaza kubabwira impamvu yafashe amafaranga akagenda atayasinyiye. Florentine Kwizera bigeraho gasa n'umuca mu ijambo, nk'uko mwabyumvise, amubohera kuri iyo argument ya signature, kuri ibyo bintu yitisaho bya signature. Jean Marie Vianney Ndagijimana wo yari yakomeje kwihambiraho nyine nk'uko nagiye mbivuga, rwose undi akavuga ati okay, icumwa akavuga ini citation ni quotation ngiye kugira. Florentine Kwizera agira ati ico mwahagarara ko rero nuko mwashoboye kugenda mudasinye, ariko ibyo ntibisigura ko batayabahaye. Ubundi ko urumva ko rwose yamufatiye kuri iyo argument ya signature, yakomeza kuvuga sinasinye, ntibakoshobora kujyana badasinye. Ati ico mwahagarara ko rero nuko mwashoboye kugenda mudasinye, ariko ibyo ntibisigura ko batayabahaye. Murumva rero nshuti muduteze amatwi ko uwo munyamakuru amubazaga yari azi mu by'ukuri ibyo amubaza, azi n'uko ibintu byagenze. Akavuga ati, agasa n'uvuga ati wikomeza kwitwaza ngo ntiwasinye, ntibisobanuye yuko utayatwaye, kuba utarasinye. Jean Marie Vianney noneho rero yari yabanje kuvuga, ariho aseka nyine ngo ibyo byo kuyasinya, noneho atangira adaseka ati oya, menya ko biriya bintu ari ikinyoma, bimaze kuvuga ubwa mbere muri 1994. Nafashe avoka ndamubwira nti ugende ujye kubaza procureur cyangwa ministre de la justice, icyo kintu bavuga kimenyekane, tuburane, bavuge uko byagenze, mburane nabo. Ibyo banshubije ntabwo nakwirirwa mbikubwira, ariko hari aho uzabisoma kuko hari igitabo ndi kwandika kuri ya feri. Nasabye ngewe ko niba koko ibyo bintu bamvuga biriho, nibandege tuburane, hari muri 1994. Aha rero naho harimo ikibazo, kubona yaravuze ngo yashatse ngo niba ibyo bintu bariho bamuvuga ngo bajye kubiburana, bari kuburanira he yaraturutse, yashaka ko babiburanira he. Ikindi cyo niba yarumvaga bamusebya kuki atabaregeye mu gihugu yari yaturukiyemo cyangwa se yahungiyemo, tuvuge yaturukiyemo, kuko ndavuga yaturukiyemo kuko genzi neza yuko ayo mafaranga yari yayibye koko. Kuki rero atamuregeye aho ngaho? Murumva ko ngayo nayo ari amatakira ngoye. Nta cyamubujije kubarega ati muriho muransebya sinabibye, ngo abarege icyo gihe muri 1994. Nta cyamubuzaga kuvuga rero ngo nabwiye avoka wanjye ngo ajye kureba ministre, reka mbisubiremo, ngo ajye kubaza procureur cyangwa ministre de la justice. Aha naho ni kimwe kinyagisha, kuko ndaza kubera yuko ministre de la justice Alphonse Marie Nkubito, umuntu twari tunaziranye neza cyane, wari inshuti yanjye, uwo ministre wa justice
ayo mafaranga bayamuhaye Ndagijimana ahibereye, kuko nawe yari muri urwo rugendo ari kumwe na Ndagijimana n'abandi muza kubona. None rero ngo kuki ngo yabwiye avoka ngo kuki ngo genda ujye kubaza procureur cyangwa ministre de la justice. Yari kubaza iki se ministre de la justice yarahagaze kuri ibyo ngibyo, yari témoin. Ministre de la justice Nkubito Alphonse Marie Nyakwigendera, Imana imuheruko ridashira, yari témoin wabyo. Aho rwose ariho arimanganya, ndaza kubigeraho. Florentine Kwizera rero yamuciye mu ijambo, kuko byagaragara ko nyine bisubiremo azi neza iyo dosiye. Florentine Kwizera ati ntibigeze babarega. Jean Marie Vianney Ndagijimana ati barega bate se, ariko wapfa kugenda ukavuga ngo ubwo uwo udashaka guceceke ubwo nshaka gucecekesha umuntu barambwiye icyo gihe ni ukugira ngo banshecekeshe, nta kirego gihari. Ikindi rero icyo nkeka ahubwo murumva rero ko mu by'ukuri byo kwivugira. Florentine Kwizera akamuca mu ijambo ati nta n'uwigeze akurondera. Jean Marie Vianney ati Ndagijimana ati ntibishoboka, bandondera batese. Florentine Kwizera akongera akamuca mu ijambo ati ariko bwana ambasaderi, ko twumvise yuko hari umuntu wo muri leta yatanze urwandiko rwa Interpol ikakurondera, ibyo ntibyabaye. Jean Marie Vianney ati ibyo ntabwo byigeze bibaho. Florentine Kwizera ati murabihakana. Jean Marie Vianney Ndagijimana ati ndabihakanye ijana, ngo bandondera banshakaho iki se. Florentine Kwizera akamusubiza ati kwayo mafaranga, basubizanya rwose vuba cyane bihuta. Ati kwayo mafaranga. Jean Marie Vianney ati none se kuki batabikoze? Murumva namwe aho ngaho. Florentine Kwizera ati barabikoze, ariko ati Interpol yarabarondeye. Jean Marie Vianney ati reka da. Ati siko bigenda. Interpol iyo ikurondera cyangwa igushatse baraguhamagara bakakubaza, ntabwo ngewe Interpol nigeze. Akamuca mu ijambo Florentine Kwizera ati ntibyigeze bibibyo. Birumva mu by'ukuri ni nko kumubwira ati uruhura beshya. Ariko Jean Marie Vianney Ndagijimana ati kuva navuka sindahura n'umuntu wo muri Interpol na rimwe. Florentine Kwizera ati none mwariko muranatubwira yuko kubera ko mutabyemera muzonarega. Jean Marie Vianney Ndagijimana ati icyo cyo ntabwo ari uko mbyemera, nuko ku bwanjye Kagame ahagarariye leta y'u Rwanda indega icyo cyaha ikaba itarigeze inkurikiranaho ikinkurikiranaho ngo tuburane, kandi narabisabye nkavuga ko Kagame buriya yansebeje. Mu yandi magambo aravuga ko ngo yasabye gukurikiranwa akabibura. Ibyo nabyo ni ibintu bidasobanutse neza. Florentine Kwizera ati muzomurega none. Jean Marie Vianney Ndagijimana ati icyo cyo ni icyemezo naraye mfashe kubera ko nongeye kubireba nabanje kuvuga nti ndibeshye. Jean Marie Vianney rwose agakomeza vuba ati ngo harya yitwa nde, ko byaramutangaje ko ngo Kagame yavuze ngo harya ngo yitwa nde. Florentine Kwizera ati none muzomurega he? Jean Marie Vianney Ndagijimana ati aho ndi muri iki gihe nshobora kuhamuregera. Ati kuko byabaye diffuse ku isi yose, birumvikana ko ntajya kumuregera i Kigali. Icyangombwa nuko avoka wanjye namuhaye misiyo yo gutanga ikirego, aho azagitangira ubwo nzabibamenyesha nyuma. Aha rero nagira ngo ngire icyo mvuga gatoya, kuko nyuma y'icyo kiganiro hari abantu bamwe na bamwe bitakumye baravuga ngo bivuzwe bitinze, badafite amakuru mu by'ukuri nk'ayo uyu munyamakuru afite. Ikindi cyo bavuga ngo kuki bese ngo niba ngo batareze icyo gihe cyose, batabaza batese kuki we Ndagijimana icyo gihe cyose atareze ko ariho bamusebya, dore ko nk'uko nza kubivuga habaye
ibinyamakuru byinshi byo ku isi byabyanditse icyo gihe bivuga ko yibye yaturukanye amafaranga. Noneho rero bavuga ngo kuki Kigali murezi uyu munsi banakwibaza batese kuki Kagame ahubwo atareze nawe icyo gihe Kigali avuga ko imusebya. Murumva rero ko rwose abantu baburana u Rwandanze no mu bintu batazi. Harimo abumvise ibiganiro nyuma yo kubazwa kwa Ndagijimana kuri radiyo Itahuka, benshi baratakarwa bavuga ibintu bitafite aho bihuriye, kandi dosiye ni dosiye izwi cyane. Dukomeze rero, nyuma y'iyo clip ya BBC nk'uko mwatangiye mubyumva, hakurikiyeho indi clip. Ako gapande nagakuye ku kiganiro Yohani Maria Vianney yagiriye kuri radiyo Itahuka ku wa kabiri tariki ya 27 z'ukwa gatandatu 2017, aho yari yisanzuye kuko Serge wamubazaga rwose yatangiye ikiganiro amubwira kwisobanura ku karengane yagiriwe na Paul Kagame. We rwose yari afite pariti ati isobanuye ku karengane wagiriwe na Paul Kagame. Ibyo akaba yabikoze mu mwanya wo kubaza, akaba yaremeje yuko Jean Marie Vianney Ndagijimana mu by'ukuri arengana, kandi agomba kubitangariza bumva iyo radiyo nk'uko mwabyumvise. Ibyo Jean Marie Vianney Ndagijimana atibujije nk'uko mwabyumvise nyine, aho yatangiye ahumuriza abafana be, niko umuntu yabyita, hagakurikiraho icyo umuntu yakwita victimization, no kuvuga kwiyambika ikoti ry'urenganywa ry'utotezwa. Ibyo akaba yabikoze atunga agatoki leta ya Kigali n'abavuga ko ngo bayikorera kuri za Facebook n'ahandi ngo nko kuri za Twitter n'indi miyoboro ya internet. Mbese abo yita ibyitso bya Kigali ngo birimo n'ibyihishe muri opposition atinya kuvuga izina, kandi ngo bizwi neza ko bikorana na ambasade y'i Buruseli. Akaba atatanze ibimenyetso by'ukuntu abizi neza. Ambasade ngo iyobowe na Nduhungirehe, ngo nawe udasiba kumwikoma, ngo unahirutse kumutuka, ngo amwita negationiste, ngo kimwe na za Rushyashya. Reka ngerageze gushaka iyo clip ya tuyisubiremo gatoya iyo clip rwose, kuko ni ikintu cy'ingenzi cyane cyane ko nk'uko mwatangiye mubyumva. Twongere tuyisubiremo rwose mwumve ukuntu ari hagati y'ibyo Serge yabajije Ndagijimana, ari n'ibyo Florentine Kwizera yabajije Ndagijimana. Mwumvise ukuntu binyuranye. Umwe ni ukuvuga Serge Ndayizeye nyine atangira avuga ati barakurenganya nta kindi, naho ku Florentine Kwizera mbere yo guhamagara Ndagijimana yarabanje aratohoza, byumvikana ko neza yarazi neza dosiye. Reka twongere twumve Florentine Kwizera. Sinzi ko turi bubone umwanya wo kongera kumusubiza, ariko ndumva namutinzeho bihagije. Reka twongere twumve rwose iyi clip ya Serge Ndayizeye. Ambassadeur Jean Marie Vianney Ndagijimana, impamvu ngutumiye kugira ngo tuganirize abanyarwanda cyane cyane turebera hamwe ibyakuvuzweho ku cyumweru. Perezida Paul Kagame mu kiganiro yagiranye na RBA, televiziyo y'u Rwanda, radiyo y'u Rwanda, yakomoje ku izina ryawe asa naho yaba atakikwibuka. Ati wa undi Jean Marie Vianney nta nubwo yongeyeho Ndagijimana byabaye ngombwa ko bamwibutsa izina ryawe ryose. Paul Kagame rero akaba yaragushinje yuko waba waratwaye ngo akayabo gasaga $200,000 by'amadolari y'abanyamerika, amafaranga ngo wagomba kujyana muri ambasade hirya no hino. Iki ni ikiganiro cyakurikiwe n'abanyarwanda ngo benshi nk'uko bivugwa, ni ikiganiro bise ngo imbonankubone n'umukuru w'igihugu, ngo abaturage basubiza ibibazo by'umukuru w'igihugu cyangwa basubiza ku byo baba batekereza. Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, iyi nkuru yaradutangaje nyuma y'igihe kirekire uviriye mu Rwanda, nyuma y'igihe kirekire leta y'agatsiko imaze itarigeze igukurikirana cyangwa ngo igire ikivuga kuri ubwo bujura bwatangajwe na Perezida Paul Kagame. Ndagira ngo wiganirize abanyarwanda baba barabyumvise gutyo, utubwire inkuru nyamukuru, ese inkomoko yabyo yabituruka hehe, kuki bije magingo aya. Ambassadeur Jean Marie Vianney Ndagijimana, ijambo ryanyu. urakoze cyane Serge. Ntabwo ari ibibazo byoroshye gusubiza, kuko umuntu ashobora kuza akavuga ibyo ashatse, cyane cyane ari perezida wa repubulika ntawe umusubiza. Icyakora nkaba ngira ngo mbanze mbwire inshuti zanjye
abavandimwe abo dukorana biriya byose bavuze ko bagomba rwose kumenya ko amagambo ya Perezida Kagame atampungabanyije. Njyewe navuga ko bimenyereye kuko buriya nubwo perezida atabivuga kuri radiyo ariko hari ubundi buryo babikora kuri za forumu za interineti, kuri Facebook, kuri Twitter, bakoresheje abantu bamwe na bamwe ndetse bakanyuzamo bagakoresha nabo muri opposition. Bakoresha abantu biyita ko bari muri opposition kandi tubizi ko bakorana na ambasade y'u Rwanda i Bruxelles. Ambasaderi w'u Rwanda i Bruxelles uriya musore Nduhungirehe nawe yari amaze iminsi anuka, muzi ko mu cyumweru gishize ikinyamakuru cyitwa Rushyashya nacyo cyanshyize mu majwi kivuga ko ndi negationniste, ko pfobya jenoside n'ibindi byinshi. Iteka rero iyo babonye hari ikintu kigaragara nakoze, iyo nakoresheje za manifestation, iyo natanze conference, iyo nanditse cyangwa bateka bagaruka kuri biriya bintu kuko navuga ko mbese ariyo ntwaro yanyu baba bafite iyo bavuze ikindi bakora. Baba batabashije gukorera jenoside, byo gupfobya jenoside bakabivuga ntibifate, bazana iby'ubusambo uretse ko byo byatangiye wenda abanyarwanda bamwe ntibabizi ariko byavuzwe nkiva mu Rwanda maze kudimisiyona, maze kuvuga ko mu Rwanda FPR iri kwica abahutu. Mu kwezi kwa 10 nkidemisiyona barabivuze, babivuga kabiri. Rwa mbere baravuze ngo ngomba kuba narafashwe na mafiya y'abanyamerika, ngo kandi ngo nari mfite amafaranga menshi, ngo ubwo nicyo cyatumye bamfata ngo barangica. Noneho umunyamakuru wakoreraga FPR turavugana ndi iwanjye mu Bufaransa, bahita bahindura bandike ni communique, baravuga ngo yango ahubwo ngo tumeze kumenya ko yatorokanye, ngo bancecekesha kuko nari maze gutangira kuvuga ubwicanyi nsize mu Rwanda. Ariko ntabwo bigeze bantera ubwoba. Ngira ngo rero inshuti nk'uko mubyumvise muri icyo gisubizo cya Ndagijimana aho yariho yisanzura atari wahatwa ibibazo nk'uko byamugendeye kuri BBC, ati ntabwo ari ibibazo byoroshye gusubiza kuko umuntu ashobora kuza akavuga ibyo ashatse, cyane cyane iyo ari perezida ntawe umusubiza. Cyakora nkaba ngira ngo mbanze mbwire inshuti zawe, kandi yamushubije ku maradiyo anyuranye, ati cyakora nkaba ngira ngo mbanze mbwire inshuti zanjye, abavandimwe, abo dukorana biriya byose wavuze ko bagomba rwose kumenya ko amagambo ya Perezida Kagame atampungabanyije. Njyewe navuga ko mbimenyereye kuko nubwo perezida atabivuga kuri radiyo ariko hari ubundi buryo wabikora kuri za forumu za interineti, kuri Facebook, kuri Twitter, bakoresheje abantu bamwe na bamwe ndetse bakanyuzamo bakakoresha nabo muri opposition. Murumva ya victimisation navuze mu kanya, ya victimisation kwambara ikoti nyine ry'umuntu ururenganywa ry'utotezwa. Atabo bakoresha abantu bita ko bari muri opposition kandi tubizi ko bakorana na ambasade y'u Rwanda i Bruxelles. Ambasaderi w'u Rwanda i Bruxelles uriya musore Nduhungirehe nawe yari amaze iminsi antuka. Muzi ko ku cyumweru gishize ikinyamakuru cyitwa Rushyashya nacyo cyanshyize mu majwi kivuga ko ndi negationniste, mpfobya jenoside n'ibindi byinshi. Iteka rero iyo babonye hari ikintu kigaragara nakoze, iyo nakoresheje za manifestation, iyo natanze conference, iyo nanditse cyangwa se iteka bagaruka kuri biriya bintu kuko navuga mbese ko iba ariyo ntwaro ya nyuma baba bafite. Iyo babuze indi bakora, iyo babuze ikindi bakora, iyo batabashije kukurega jenoside, iyo gupfobya jenoside ibyo gupfobya jenoside bakabivuga ntibifate, bazana iby'ubusambo. Uretse ko ibyo byatangiye wenda abanyarwanda bamwe ntibabizi, ariko byavuzwe nkiva mu Rwanda maze kudemisiyona, maze kuvuga ko mu Rwanda bari kwica abahutu. Iyo ntarigwa ikomeye cyane nyine yo kugira victime ko ngo yazize kuvugira abahutu. Aha nibutse yuko nyuma y'amezi 6 gusa atorokanye amafaranga, yagiye kwiyandikisha muri RDR, uroye ni fondateri wa RDR, irya shyaka nyine ryavukiye mu nkambi, ari mu konseye waryo, avuga nyine ko aziza abahutu ariko ahisha ko yibye amafaranga. Hanagira ngo mbyibutse, ariko urumva ko cya kintu cyo kuvuga ngo ari umuvugizi w'abahutu kirakomeye. Ni victime, ni umuvugizi w'abahutu. Ibi binyibutsa ngeze Hasani muri Kangura, we rwose yanishushyanyaga bamuteye ibishyito hirya no hino mu mubiri,
ndetse ari ku musaraba avuga nyine ko ariho arengana kubera ko arengera abahutu. Ndagijimana rero unandika ibitabo bye ndabona nawe rwose yarabaye ngeze Hasani, ni umuvugizi w'abahutu uzira kuvugira abahutu akaziri kandi yaribye bigaragara nk'uko uriya munyamakuru wabonaga nyine we ataba komplezante akamubaza ibibazo bigaragara yuko azi neza dosiye, ariko nanjye iyi dosiye ndayizi neza. Ndagijimana yaribye, ntabwo umuhutu agomba kuba umuntu w'igisambo. Niba avuga ko abahutu ari asosiyasiyo y'ibisambo nabyo azabivuge. Arakomeza nyine nk'uko mwabyumvise ati mu kwezi kwa 10 nkidemisiyona barabivuze, aho no mu kwezi kwa 1994 birumvikana ati mu kwezi kwa 10 nkidemisiyona barabivuze, babivuga kabiri. Ubwa mbere bavuze ngo ngomba kuba narafashwe na mafia agaseka ngaha y'abanyamerika, ngo kandi ngo nari mfite amafaranga menshi, ngo ubwo nicyo cyatumye bamfata ngo baranyica. Aha rwose urumva yuko nk'uko muza kubibona nanjye koko mu itohoza ryanjye abo muri leta bose babanje kugira ubwoba bati uyu muntu yarishwe kuko yari afite amafaranga menshi. yarishwe bajya mu gipolisi cya New York baramushakisha, ariko bazi ko bazabona umurambo bavuga ati ni mafia muri leta zunze ubumwe za Amerika igomba kuba yaramenye ko afite amafaranga menshi ikamurigisa ikanamwica. Abira bivuga naseka nyine nko kuvuga ati babibigoryi. Ahangaha rwose yari yekuye kuri mikoro ya Serge. Arakomeza agira ati noneho umunyamakuru wakoreraga FPR turavugana ndi iwanjye mu Bufaransa, bahita bahindura bandika indi communique, baravuga ngo ahubwo tumaze kumenya ko yaturukanye kugira ngo bancecekeshe kuko nari maze gutangira kuvuga ubwicanyi nsize mu Rwanda. Aha nshuti muduteze amatwi mwumva yuko rwose yariguma ye ari yarwane itarariguma y'umuntu wize droit nkawe. Mu gihe abantu bari bafite ubwoba kandi byari byo bifite gihamya, bari bafite ubwoba yuko warigishijwe yuko washimuswe ukicwa kubera ayo mafaranga. Noneho nyuma yaho Ndagijimana kuko nyuma yaho yohereje fax ageze mu Bufaransa, yohereza fax Reuters, ayoheza fax nyine avuga ibigwi bye yuko yavugiraga abahutu nyine, avuga ko muri leta ari umwuka mubi. Aho ntiyabeshyaga wari uhari kuko ari mubi cyane. FPR yari yaje isuku isa nyine nta n'amareshya mugeni yagize, yari imeze nabi koko, yari imereye nabi benshi cyane, ikora ivanguramoko rwose. Ibyo byo ndabyemeranywa nawe, rwa byarukuri kuko nanjye nagiye muri ibyo bihe nagiye mpajya nka koritoza ryanjye, hari ivanguramoko, hari epilation magistrature bamara abahutu mu bucamanza nyine kugira ngo bategure biriya bagiye bakora byose byo kurenganya abaturage. Ibyo nibyo nihagarayeho nabibaza na bagenzi banjye n'inshuti zanjye bari mu bariya ba Colonel Kiza n'abandi benshi bakoraga muri iyo filire magistrature, kuko benshi twaragiye tunigana cyangwa se tuba hamwe tumenyana ku buryo benshi tunigana. Mbese bambwije uko kuri ukuntu hari ako karengane n'uko kuntu nyine hari ivanguramoko ryaranukaga rwose. Ibyo nibyo byo ntabwo abibeshyamo. Gusa rero yaribye, icyo nicyo kintu ndiho shimangira. Aravuga ati none umunyamakuru wakoraga FPR turavugana ndi iwanjye mu Bufaransa, bahita bahindura. None se ko bari bamenye ko utapfuye, bari bamenye ko utapfuye, bazi ko ufite n'amafaranga, bari kozwa n'iki guhindura iyo mvugo. None bakavuga bati bya bindi twibeshyaga ko yishwe none ahubwo yaturukanye amafaranga. Bari mukuri. Ni gute se batari guhindura imvugo nyine? Noneho ari we wa mbere witangaje ahubwo wanditse ukandikira umunyamakuru muri Reuters. Umunyamakuru muri Reuters se kuki atari kuvuga ko nyine uriho? Cyane ko bariho bose bavuga bati umuntu ministre yarabuze yaje mu nama rusange y'umuryango w'abibumbye, arabura abagenzi be baramubura kandi yari afite amafaranga, turatekereza ko bamwishe. Ni gute rero umunyamakuru mubonye bwa mbere atari kuvuga ati wa muntu ariho? Bityo rero urumva ko yariguma yavuga umunyamakuru wakoreraga FPR. None se ko yakoraga FPR wajya kumushaka we kimwohereza fax? Reka dukomeze ikiganiro. Aha ndiho ndabwira Ndagijimana nyine ni yariguma ye itakwiye umuntu wize droit. Jean Marie Vianney rero ati ibyitso
ati duhungire, ati rushyashya, ati nicyo gihe muri 1994 baranyanjamye, babanje gutangaza ko ngomba kuba nishwe na mafiya kubera amafaranga. Nibyo nabivuze simbitindaho. Noneho rero nyuma y'iyi minota igera kuri 45 ndiho mvuga ku bintu byabaye muri kino cyumweru, bihereye kuri disikuru ya Kagame, nako ku kiganiro Kagame ngo yahaye abaturage binyuze kuri radiyo na televiziyo by'igihugu ku cyumweru ejo bundi ku cyumweru kuri 25. Mu magambo yavuze nyine hakaza kuvamo za reaction nyinshi tumaze kuganiraho mu binyamakuru binyuranye, harimo iby'imbere mu gihugu byinshi hafi byose, ndetse n'iby'inyuma yacyo nka kiriya cya BBC ndetse na za Voix de l'Amérique, bose ntawe utaragize icyo bavuga kuri icyo kiganiro cya Paul Kagame, ndetse no ku by'umwihariko ku byavuzwe kuri Yohani Maria Vianney Ndagijimana na Faustin Twagiramungu. Ibyo bintu byaravuzwe cyane na ba nyirabyo, nabo bagiye bahabwa ijambo barabisubiza. Ubu tukaba turiho tusesengura ibisubizo bya Jean Marie Vianney Ndagijimana bashinjaga nyine kuba yaribye amafaranga 200,000. Ukuri rero kuri ayo mafaranga ni ukuhe? Nanjye natangiye rwose ngira ngo mbategure mbabwira yuko ibyo mbabwira bitari ugushidikanya, ari ibintu nakoreyeho itohoza rwose. Natangiye ntabicisha amatsiko mbabwira yuko nzi neza ko ayo mafaranga yibye, kandi mbizi guhera muri iyo myaka yayibyemo, ariko itohoza rirambuye narikoze guhera muri za 1995 mu by'ukuri, ariko rero na mbere muri 1994 nari mbizi. Gusa rero nyuma nakoze itohoza rirambuye guhera muri za 1995, kuko niho nabashe kujya mu Rwanda mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwezi kwa kabiri 1995. Ukuri kuri ayo mafaranga ni ukuhe? Ibyo ngiye kuvuga muri kano kanya nk'uko maze kubivuga mbikesha enquête itohoza nakoze ubwanjye guhera mu mwaka w'igihumbi 1995, Yohani Maria Vianney Ndagijimana gutoroka nk'umuntu wo mu rwego rwe byanteye amatsiko yo kubaza uko ibintu byagenze. Uretse kandi ko uwo mugabo Yohani Maria Vianney Ndagijimana yari mu rwego rwo hejuru, urwego rwa ministre, nari nziranye nawe cyane, tuziranye rwose cyane, ndetse n'imiryango yacu iziranye, inashyikirana, dusurana rwose. Akina ambasaderi Paris twarasuranaga, yari umuntu tuziranye, kandi na mbere yo kuba ambasaderi twari tuziranye mu Rwanda, tuziranye mu miryango, haba aho akomoka, haba aho yashatse. Ni abantu rero nzi cyane, ni umuntu nzi cyane kuva kera. Nkubabaye rero nanjye ubwanjye umukozi wa leta, ntabwo kumenya uko ibintu nk'ibyo ngibyo byagenze byanduhije. Mbanziranye n'abakozi bose abo bakorana nawe, mbanziranye baba muri za Binafet, baba muri za finance, baba muri iyo minisiteri y'ubutabera, barimo uwo minisitiri, baba n'abandi. Rwose ntabwo byari bingoye kujya kubaza. Yemwe nashoboraga no kubaza mu FPR Inkotanyi, kuko buhoro nagiye menyana na bamwe bari bakiri bake icyo gihe muri za 1995, ariko nabaje cyane abantu tuziranye, kuko FPR yari itangiye kutitwara neza. Abone nizeye cyane n'abantu twabanye, mba nziho kugororoka, mba nziho kuvugisha ukuri. Naragiye ndabibariza, mbaza abantu banyuranye tuziranye neza, aho muri za MDR, ishyaka Yohani Maria Vianney Ndagijimana yakomokagamo, byari byaragabanye ministeri y'ububanyi n'amahanga mu rwego rw'amasezerano Arusha. Nabaje kandi abantu bo muri PSD, ishyaka ry'irivandimwe rya MDR, nanjye ubwanjye nari umuyoboke waryo, naryo rikaba ryaregukanye ministeri y'imari muri ayo masezerano. Kandi muri abo bantu nabajije hari n'abari barabyihagarariyeho cyangwa se bafite amakuru adashidikanywaho. Tuvuge nk'abasinyishije umuntu nza kuvuga mu kanya,
ariko wenda ntibajye ku kibuga cy'indege ngo barebe aho amafaranga abarwa n'uko byagenze, ariko bakaba bazi uko ibintu byagenze, uko amafaranga yagiye agenda, birumvikana bakamenya n'uko byagenze ku kibuga cy'indege kabone n'ubwo batari bahari. Ariko nagiye rwose aho ayo mafaranga yaturutse ndabireba, ndeba uko yajyanywe akajya ku kibuga cy'indege, byose narabirebye. Ikindi cyo mbaza abantu banyuranye cyane babihagazeho rwose, bose sinabarondoye naho baturuka na za minisiteri baturukamo n'ishusho yabo. Byagenze gute rero? Kuwa mbere tariki ya 3 z'ukwezi kwa 10 umwaka w'1994, Jean Marie Vianney Ndagijimana wari umaze amezi 2 n'iminsi nk'ibitatu agizwe minisitiri w'ububanyi n'amahanga, yari ku kibuga cy'indege cy'i Kanombe muri salon d'honneur ya kera, kuko hariho nk'uko buri wese abizi hariho salon d'honneur nshya iri mu nyubako nshya, y'ikibuga cy'indege. Iyo nyubako ikaba itari imaze igihe kinini cyane yuzuye, ariko ntiyari buze imyaka 10 sinibuka neza yuzuye. Ariko bari muri salon d'honneur, ni ukuvuga icyumba bakiramo abanyacyubahiro cyo mu nyubako ya kera yo ku bwa Kayibanda. Yohani Marie Vianney rero Ndagijimana yari ategereje kugezwaho amadolari yo kugemurira za ambasade z'u Rwanda i New York na Washington. Ntabwo Yohani Marie Vianney Ndagijimana yari ategereje wenyine muri iyo salon d'honneur, muri icyo cyumba kigenewe abanyacyubahiro. Yari kumwe n'abandi ba minisitiri, aribo Patrick Mazimpaka, minisitiri wa FPR ukomeye cyane wari ushinzwe kwakira no gutuza impunzi, na Alphonse Marie Nkubito, minisitiri Alphonse Marie Nkubito ushinzwe ubutabera. Imana imuhe uko ridashira kuko ntakiriho, yari inshuti yanjye cyane rwose, tuziranye kuva twiga mu cyiciro cya za segonderi tugakomezanya muri kaminuza no mu bundi buzima. Imana imuhe uko ridashira. Uwo nawe yari aho ngaho ategereje ko ayo mafaranga Ndagijimana mugeraho, bityo bakajyana. Hari Patrick Mazimpaka mbyibutse, hari na Alphonse Marie Nkubito, minisitiri w'ubutabera. Abo baminisitiri batatu wongeyeho Ndagijimana bari kumwe na Perezida Pasiteri Bizimungu, bari mu nzira bajya i New York mu nama rusange ya 49 ya Loni. Bikaba byari biteganijwe ko bazakurikizaho inyuma yo kujya aho ngaho nyine muri iyo nama i New York. Bikaba byari biteganyijwe ko bazakurikizaho kujya i Washington. Nta madege menshi yari ahari muri ibyo bihe nyine, kugira ngo buri wese yabyumva. Bagenderaga muri lift, bafataga lift nyine ya ONU ikabajyana za Nairobi, aho ngaho bashobora gutega indege zijya hirya no hino ku isi, harimo aho muri Amerika. Indege ya Loni rero yagomba kubatwara i Nairobi muri ubwo butumwa, nayo yari itegereje rwose yarambiwe, dore ko nyine ayo mafaranga bayahize bikomeye. Turaza kubibona indege yari yarambiwe rwose itegereje, bategereje igihe kinini cyane ku kibuga cy'indege. Tugarukire kuri ayo madolari yari ategerejwe na Yohani Marie Vianney Ndagijimana, tuyagarukeho. Kubona amafaranga ahagije icyo gihe byari bigoye cyane. Minisiteri ishinzwe imari yari iyobowe icyo gihe na Mariko Rugenera, wo muri PSD, nabivuze mu kanya ko yari iyobowe n'abantu muri PSD. Byasabye ko birukanka abo bakozi bo muri Minafete, bayifashijwemo cyane cyane n'abishinzwe bo muri Minisiteri y'Imari. Byabasabye kwirukanka muri za Gasutamo n'ahandi, batoratora utudolari twinjiye uwo munsi, utwinjiye ejo, gutyo kugira ngo nyine bagwize. Kubera gutegereza ayo mafaranga bigatinda, indege ya Loni barayikerereje bikomeye, mbisubiremo. Ariko nyine kubera ko harimo na perezida n'abaminisitiri bangahe, iremera rwose irategereza iyo ndege. Amaherezo rero yaje kuba ko Bwana Leon Ngarukiye wari directeur wa cabinet, no kuvuga nimero ya 2 muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga, yahageze akazana ayo madolari akayashyikiriza umukuriye ariwe Minisitiri Jean Marie Vianney Ndagijimana. Noneho Minisitiri Ndagijimana agahita atangira akazi katoroshye ko kubara ayo madolari nyine yari yararunzemo utunoti duto. Kuyabara byafashe nabyo igihe kinini, kubera ko harimo utwo tunoti dutoya nk'utw'amadolari 5
n'utw'idolari rimwe, dore ko nyine mbyibutse bari badutoraguye ku buryo bwihutirwa hirya no hino muri za gasutamo. Nibutse kandi ko amabanki atakoraga, ariko za gasutamo zo zarakoraga rwose. Abumvise ikiganiro cy'uwahoze ari minisitiri w'intebe nyine wari na ukuriye nawo Yohani Mariya Vianney Ndagijimana ari we Twagiramungu Faustin, abamwumvise rwose arivugira neza yuko muri icyo gihe amafaranga yarahari, atari menshi yego, ariko yarahari. Amabanki adakora, ninza kubona akanya ndashyiraho clip y'aho bivuga ati amafaranga yari ya circulation ahari, ati ariko ati aho geragina avuga ati FPR ntiyatangiye kubusa, ni naho bivuga ati ntiyatangiye kubusa, amafaranga yarahari. Ati n'uwo ministre bavuga ahubwo bayahaye, ati bamuhaye amafaranga ntiyavuye muri banki kuko zitakoraga. Bisobanura ko nyine yavanye muri gasutamo nk'ibyo ndiho mvuga. Kabone nubwo Serire atarabimubaje ko yarabivuze, Faustin Twagiramungu ninza kubona akanya ndabishyiramo. Ayo madora rero Yohani Mariya Vianney yashyikirijwe yagera ku 200,000. Ayo madora 200,000 akaba yarapfunyitse muri envelope mu ibahasha nini y'ibara rya kaki ya forma ifite ubunini bwa B5, no kuvuga inshuro ebyiri A4. Mwumvise aho Florentine Kwizera avuga ati ariko bavuga ko hari umuntu w'umushikiranganje, umukozi w'umushikiranganje wakuzaniye ibahasha irimo ayo madolari. Nanjye rero ndabishimangiye hano ni ukuri, bamuzaniye kuko aya mafaranga 200,000 mu envelope ya A5 ya kaki, envelope nini ya kaki A5 ya B5 nakonde nkosore. Niyo bamuzanamo ayo mafaranga, none hatangira arayabara, ndetse atangira rwose afite n'urwenya avuga ngo ariko ngo muyobe kuntu abashidukunda urufaranga, none ngo muranzanaho amafaranga angana gutya. Niko yatanze rwose urwenya muri abo bagenzi bari bahagaze aho ngaho. Nibutse ko hariho pressure nyinshi cyane, igitutu cyinshi kubera ubukererwe bw'iyo ndege nyine niyo mission. Ubukererwe mbyibutse none bwari bwaturutse ahanini mu gushaka bigoranya ayo mafaranga, ayo madolari 200,000, hakiyongeraho kuyabara umwanya munini kubera mbisubiremo utunete dutoya. Mu kintu rero gisa na confusion, kubera iyo pression, kubera kugukereza indege ya Loni, uwo mugabo Yohani Mariya Vianney Ndagijimana yamaze kuyabara, nyine bifashe igihe kinini, yamaze kuyabara ahita asimbukira mu ndege adasinye dirikab, umwungirije nimero ya 2 ariwo Leon Ngarukiye. Yahise rwose asimbukira mu ndege, undi yayoberwa nyine uko bigenze. Ubwo urugendo rwarakomeje bagera i New York. Barahabanye nabo bajyanye muri mission i New York kugeza tariki ya 9, tariki ya 9 z'ukwa 10. Umunsi ubwo tariki ya 9 z'ukwa 10 ubwo turi ku cyumweru, kuko bari bagiye ari kuwa mbere tariki ya 3. Tariki ya 9 z'ukwa 10 niwo munsi wa nyuma Yohani Mariya Vianney Ndagijimana yaciwe ryera, kuko yariho icyo gihe bamubonye nyine babonye trace, babonye aho yanyuze, kuko aho yari hakoze checking out muri hoteli ya Hilton yaracumbitsemo kuri iyo tariki ya 9. Abo bari kumwe, mbisubiremo nawe yabyivuge, abo bari kumwe babanje kwibwira ko yashimuswe kubera ayo mafaranga yari afite. Aravuga ati yari afite uruboho runini rw'amafaranga, bashobora kuba mafia yabimenye. Yari afite uruboho runini rw'amadolari, ati rero ati nta kuntu atashobora kuba yashimuswa akicwa. Batabaje polisi ya New York, mbisubiremo. Aho bamushakaga bahangayitse, baje kumva nyine Ndagijimana yageze i Paris mu Bufaransa, nk'uko mwabyumvise avuga ngo yahuye n'umunyamakuru w'icyitso nyine amuvamo avuga ko ari Paris. Abo bamushakaga bahangayitse baje kumva nyine Ndagijimana yageze mu Bufaransa i Paris, aho umuryango wari warasigaye. Babyumva ari uko we ubwe yoherereje fax biro bya agence Reuters i Paris. Fax yasobanuragamo ikimuteye ngo guhunga, umwuka mubi muri guverinoma, kwigiza amashyaka atara ya FPR. Ibyo byari ukuri. Abategetsi batamushakira ibyiza kubera ngo position ze zo kwifunga n'icukwa ry'abahutu. Ibyo si impamya ko mu by'ukuri hari ibyo yarakoze.
n'ibindi umuntu atashobora gusoma mu binyamakuru byinshi byanditse kuri iyi aferi n'ibindi bintu nako umuntu ashobora kwisomera ubwe mu binyamakuru byinshi byanditse kuri iyi aferi ya Yohani Mariya Vianney Ndagijimana na leta y'u Rwanda. Icyo gihe rwose handitswe ibinyamakuru bitagira ingano nyine, handitswe nako inkuru zitagira ingano kuri iyi aferi icyo gihe muri 1994 by'umwihariko muri uku kwezi kwa 10 mu matariki cyane cyane ya 19 na 20. Ubwo nyine hakurikiyeho no gukora itangazo rinyuranye, birumvikana ni nabyo yavuze ngo bwa kabiri ngo babanje kuvuga ko nshakisha nyine ngo mafi yaranyishe, birumvikana ati noneho nyuma yaho nza kugwa ku munyamakuru w'icyitso cy'inkotanyi, ataba n'icyitso byari byo byose umunyamakuru kumva umuntu washakishwaga ko yapfuye noneho akaza akavuga ati ndiho kandi mfite ibyo mparanira by'abahutu. Urumva ko umunyamakuru atari kubura kubivuga. Ikintu cyari gitangazamakuru gikomeye Reuters. Ati ubwo hakurikiyeho rero gukora itangazo rinyuranye n'iryibura bakekaga ko ryatewe no gushimuta. Leta ifata uko kubura kwa nakubwo n'ibyo bivuga, leta ifata uko kubura kwa Jean Marie Vianney nko gucikana amafaranga bujura. Birumvikana nabyo ni ibintu byumvikana. Mu kiganiro mbwirwaruhame yahaye abanyamakuru Inkotanyi Jean Claude Dusaidi wari directeur muri iyo ministeri y'ububanyi n'amahanga yavuze ko Yohani Mariya Vianney agomba gufatwa nk'umujura wese usanzwe, nk'umujura wese usanzwe, common thief. Avuga ko yagejeje ikirego kuri mission diplomatique y'Abafaransa muri Loni ayisaba gufata Yohani Mariya Vianney Ndagijimana akoherezwa mu Rwanda kwishyuzwa ibyo yibye. Aha rero ngejeje ino nkuru nakuye kwitoza nakoze, benshi muri mwebwe inshuti za Radio Ihuriro mushobora kubibaza muti byagendeye gute Dirikab Ngarukiye wari wasinyiye ayo mafaranga muri Minisiteri y'Imari y'Igihugu. Mu magambo make rero Yohani Mariya Vianney amaze gucikana ayo mafaranga i Kigali hari abashatse kubigereka kuri Dirikab Ngarukiye kuko ari we nyine wari wayasinyiye muri Minisiteri y'Imari. Bati rwose bati mumufate mumubohe. Ariko rero ku mahirwe ya directeur wa cabinet Leon Ngarukiye byaje gufatwa ko Ndagijimana yahawe koko ayo mafaranga kubera nyine ko uwo Dirikab Leon Ngarukiye yari yamushyikirije hari abagabo abatemu ba witness babireba kandi bizewe barimo cyane cyane abaminisitiri babiri aribo Patrick Mazimpaka na Alphonse Marie Nkubito, Minisitiri w'Ubutabera. Ngicyo rero ikintu cy'ingenzi cyatabaye Dirikab Leon Ngarukiye utari wasinyishije umukuriye ariwe Yohani Mariya Vianney Ndagijimana kubera nk'uko nabivuze, nk'uko nabyerekanye, kubera pressure ajye niyo makuru mfite. Ntabwo ari ukubera ko yanze kumusinyira ngo kubera ko ari mukuru nk'uko umunyamakuru Florentine Kwizera yabivuze. Gesi yo makuru mfite, nzigewe ko Yohani Mariya Vianney yarebye ku jisho Dirikab we akanyerera kubera iyo pressure yari hari nyine, akarigita akirukanka akajya kuri iyo ndege nyine yari yakererewe. Bityo Dirikab akagenda sinzi niba yagiye afite umuhangayiko cyangwa se niba yaravuze ati minisitiri ntashobora kwiba, wenda akagenda akaryama akisinzira. Byari byose yari mu byago bikomeye cyane iyo hataza kuba kugobokwa nyine nawe batemwe bari bahari bakavuga bati rwose ararengana yakoze ako kazi uretse nyira ko kudasinyisha. Gusa rero buri wese arumva ko bashoboraga no kumurega uburangare bakamukorera ibindi nk'ibyo ngibyo, ariko Imana ishimwe ntabwo ibyo yabikorewe. Abashaka kumenya byinshi kuri uko kubura no kuboneka kwa Yohani Mariya Vianney Ndagijimana no kuri iryo kurikiranwa rye kubera ubujura muri ibyo bihe bya muri 1994 mu kwezi kwa 10 bakwisomera bw'abi binyamakuru by'icyo gihe bakoresheje kandika Yohani Jean Marie Vianney Ndagijimana, bagakoresha za mokre zimwe na zimwe nka foreign minister Ndagijimana, foreign minister Ndagijimana cyangwa aid kuko bamwita mu binyamakuru mwe bandika ngo bamwita ko ari aid, abandi bakandika foreign minister Ndagijimana. Kuri izo nyito bakagerekaho andi magambo avuga nko kwiba cyangwa gutoroka nka thief igisambo, steal kwiba, stealing nyine nayo ni kwiba nyine kuri mu yindi conjugaison.
bakodesheje ayo magambo bashobora kuvuga nko kuri article yakozwe na New Times na New York Times nako yo ku itariki ya 20 z'ukwa 1994 ifite ino nyito Rwanda Aid is said to deny stealing money. Ngo Rwanda Aid is said to deny stealing money. Ngo umuminisitiri w'umunyarwanda nyine ngo ariho arahakana kuba yaribye amafaranga. Andi magambo umuntu ashobora gukoresha akagwa rwose ku nyandiko zinyuranye. Hari inyandiko yo gutoroka zagiye zikoreshwa muri iyo nyamakuru free cyangwa bakabishyira muri passé fled ko yatorotse fled to Paris cyangwa ukandika izina rya Ndagijimana ukandika fled to Paris fled to Paris with cash yatorokanye amakashi i Paris. Ibyo byose ukoresheje amagambo n'ayandi rwose mwabona mwagera kuri izo nyandiko ku buryo buboroheye. Ku bantu rero boroherwa n'igifaransa bakoresha nayo ayo magambo yo kwiba, gutoroka, kuburirwa irengero bakagwa nko kuri ino nyito y'inyandiko y'ikinyamakuru cyo mu Bigiro Soir nacyo cyasohotse kuri icyo kibazo cyo kwiba no gutoroka ku itariki ya 21 z'ukwa 1994 kuri ino nyito le ministre rwandais disparu est à Paris. Mu yandi magambo wa ministre w'umunyarwanda wari waraburiwe irengero ari i Paris. Murumva rero ko iyo Ndagijimana yavuga ati nahuye n'umunyamakuru nyine ahita bitangaza none ibinyamakuru byose biranshoka mu mwanya wo sinzi icyo yibazaga niba icyo kinyamakuru cyari gufata ko ngo arengera abahutu none kigaceceka kivuga ko yabonetse atishwe. Ntumbaze abazamubaza utaha muzabimubaze wenda azabibona igisubizo. Nk'uko rero twabibonye Florentine Kwizera biboneka yuko azi uko ubwo bwibyi bwakozwe. Biragaragara rwose niko nabibonye. Florentine Kwizera muri BBC azi rwose ko ubwo bwibyi bwakozwe. Akaba yataroroheye Yohani Maria Vianney yaramuhasi ibibazo bigatinda amubwira ibyo na BBC yatohoje birumvikana ko bamuzaniye ibahasha ku kibuga kw'icyo yitwaza mu guhakana ari uko atasinye mu mafaranga. Ariko yati aturitse kuri uko kudasinya ukaba uhakana ati nko kuvuga ati ariko hari abayasinye bayikuzaniye iyo bahasha rubanda ibona. Uzi rero gusesengura rwose arumva ko Florentine Kwizera afite rwose amakuru ahagije kwazi neza ko Yohani Maria Vianney yari ariho mubeshya. Gusa ibiramambu mbisubiremo Yohani Maria Vianney aho yivuyemo neza naho yisangaga no kuvuga kuri Radio Itahuka nkaho yavuze ko umunyamakuru w'i Paris yamuvuyemo akamenyesha leta ko atishwe ahubwo ari mu Bufaransa. Bityo rero leta igahita ihindura imvugo ikamushoka mu itangazamakuru. Wari ufite ubwoba ko yashimuswe kubera amafaranga afite agahinduka igisambo thief, common thief cyatorokanye amafaranga. Nkaho kandi Yohani Vianney Maria Ndagijimana yizimurira ubwe ko byabanje gufatwa ko yashimuswe akitwa na mafia ya Amerika ndetse akabivuga seka kubera amafaranga menshi yari afite bityo agaha credit leta ya Kigali nyine ivuga ko yari afite amafaranga. Kandi rero ni ibintu rwose ni inkuru izwi n'abantu benshi cyane mu by'ukuri bahakana araburana Rwandanze. Aravuga ati ubwo leta ya Kigali muri opposition yanzwe reka nkomeze kubeshya ibyo ari byose. Aravuga ati niba nabyibye ndamaze kubera ko nyine leta ya Kigali ari ingome ikora amahano menshi cyane. Akavuga ati ntacyo biri butwara ati bafana banjye ati nta ngorane mfite. Ndetse akavuga ati hari ibyitso ni ukuvuga umuntu wese ushobora kuvuga ibyamubayeho ubizi neza akagomba kuba nyine ari icyitso cya Kigali. Ngira ngo buri wese yabyumvise. Faustine Twagiramungu rero nawe wari waraye amubanjirije kuri Radio Itahuka tariki ya 26 z'ukwa 6 2017 nawe yaje kuvuga kuri icyo kiganiro cya Paul Kagame cyo ku itariki ya 25
bisa nkaho mu by'ukuri Serge Ndayizeye atari yabimubajije, yatari yamubajije kuri uwo Jean Marie Vianney Ndagijimana kandi yari minisitiri w'intebe undi akaba minisitiri w'ububanyi n'amahanga, bityo yari muri guverinoma ye. Bisa rero nkaho Serge atari yamubajije, ariko ibyo ari byose Faustin Twagiramungu nawe waravuzwe muri ibyo by'ikoti, aza kugira gutya aravuga ati rwose amafaranga yari ahari ntiyari ahagije, ntabwo FPR yatangiye ku busa, ntabwo FPR yatangiye ku busa, yatangiye ku mafaranga yari ahari muri za gasutamo byarakoraga muri za banki, ntabwo ibintu byakoraga neza, ariko muri za gasutamo ubucuruzi bwaragendaga, amafaranga akaboneka, yego atari menshi cyane, ariko kuvuga ngo FPR yatangiye ku busa ati Kagame arabeshya. Kandi koko Faustin Twagiramungu ibyo avuga ni ukuri, arabihuza n'abantu benshi cyane bazi iby'icyo gihe, ko hari amafaranga by'umwihariko, ahubwo yanavuga ati ko banki zo zitakoraga, ati niba nta mafaranga yari ahari ayo ngayo bahaye uwo minisitiri, ayo bavuga ko bahaye uwo minisitiri adahakanira, atayo bavuga ko bahaye uwo minisitiri ati ko atari yavuye muri banki, ko yo bayabonye bakayamuha nyine. Faustin Twagiramungu rwose udahakanira nyine ntiyivanze n'ibisambo, ntiyashatse kujya kwiyanduza nyine avuga ati ntiyibye. Nagira ngo ahangaha tuze tumwumve, twumve Faustin Twagiramungu. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, za duwane zarongeye zirakora. Ibyo ngibyo minisitiri wari ushinzwe imari abahungaho mu Rwanda wo muri PSD nawe yazabisobanura ko abyumva, ariko tuzi ko ayo mafaranga yose yabonekaga, amenshi yahabwaga FPR, amenshi n'igihe banki zari zitarajyaho ubufaranga bwose bwabonekaga bibiye n'uwo mu minisitiri bavuga ngo barayamuhaye, ntabwo bayamuhaye avuye muri banki zari zitarakora, ariko amafaranga yo yari yansirikirasiyo, yego ntabwo yari menshi ariko yarahari. Aha rero murumva Faustin Twagiramungu rwose akomoje kuri icyo kiganiro, kuri iyo suje ya kabiri tugiye gutangira yuko Kagame yabeshya avuga ko ngo byose ngo bazanye umunyu n'iki cyose ngo ahubwo barasahuye Kigali, turaza kubibona mu kanya, ndaza kubinyuraho nihuta. Faustin Twagiramungu yavuze ati ibintu byarakoraga, yego byose ntibyakoraga, amabanki ntiyakoraga, ati none se ayo mafaranga bahaye uwo minisitiri bayavanye ni nko kubyemeza. Rero twongere tubyumve rwose. N'uwo mu minisitiri bavuga ngo barayamuhaye, ntabwo bayamuhaye avuye muri banki zari zitarakora, ariko amafaranga yo yari yansirikirasiyo, yego ntabwo yari menshi ariko yarahari. Mwumvise ko yanavuze ko za gasutamo zakoraga, azi aho amafaranga yavuye. Nanjye mu itohoza ryanjye nababwiye yuko harimo n'utunoti dutoya twari twavuye muri za gasutamo. Murumva nyine ko Faustin Twagiramungu atamuhakanira, avuga ati none se bavuga ko nyine amafaranga atari ahari, ayo bahaye minisitiri bayakuye murumva. Ngira ngo rwose tukomeze gatoya, kuko ngira ngo mwabyumvise kandi buri wese afite ahantu yabivana mukiyumvira. Ashobora no kwibariza Faustin Twagiramungu akabaza n'abandi ba minisitiri cyangwa abandi bakozi bakuru bari muri ya guverinoma, ntawe utazi neza ko Ndagijimana Yohani Maria Vianney yibye ayo mafaranga agatoroka. Ntawe utabizi muri abo bose bari aho ngaho muri icyo gihe. Gusa rero icyo acungira avuga ati navugiraga abahutu, ati kandi Kagame ni umubeshyi koko, ati kandi Kagame nyine ntawe umukunze hano hanze, ati nta. Gusa rero ntekereza ko avuga ngo aramutse ngo areze Kagame, ntazi ko yazakoze ibyo bita gufungura boîte de Pandore, ntazi uko byagenda. Rero nkaba ku mpamvu zanjye bwite rwose mvuze ukuri uko nkuzi, bityo rero ubwo avuga ngo arega bamusebeje, niyumva musebeje turaturanye hano mu Bufaransa ntibyamugora kundega rwose, kandi nubwo akabimbi bimubwiye, nigeze no kubyandika kuri Facebook, namubwiye nti ndi tayari rwose, uzaze uvuge uti waransebeje, nge nzavuga nti oya, usebye umuntu n'umuvuga ibintu bitari byo, genda avuga ibintu biri byo, uri igisambo waribye, wikomeza kubeshya.
nyuma rero yo kwerekana ibyo nashoboye gutohoza bituma ndashidikanya na busa ku bujura bwa Yohani Mariya Vianney Ndagijimana, reka dukomeze ku ngingo ya kabiri twihuta kuko nsigaranye iminota mikeya. Dukomeze tureba rwose ko FPR itahereye ku busa nk'uko Paul Kagame yabibeshye abibwira nyine ngo muri icyo kiganiro cy'abaturage babwira ko ngo FPR ngo niyazanye umunyu sinzi nibuka n'ibindi ngo FPR rwose ngo nta cyari gihari ngo yazanye byose kandi yarasahuye. ahubwo FPR yadutse yiba nk'iyahanzweho uhereye kuri Paul Kagame ubwe. FPR yubakiye ubutunzi bwayo ku bisahurano yavanye mu mutungo wa leta y'u Rwanda no baturage ku giti cyabo, iza no kwambuka yiba abaturanyi bo mu Rwanda, yiba abaturanyi b'u Rwanda, ni ukuvuga by'umwihariko Kongo, barica ku buryo nyine n'ubungubu ibyakozwe n'abo babisha abanyarwanda bamwe bajya babyishyuzwa, ariko imbere twizere yuko abanyekongo batazaturakarira bikomeye cyane bakitiranya ibintu ibikorwa na leta mbi ya FPR bakabyitira umunyarwanda wose. FPR rero ntiyahereye ku busa rwose bisubiremo, kuko yaje yiba hose aho igeze, by'umwihariko ikaba yarasahuye Kigali bigatinda. Hari clip yongeze kuri ubwo busahuzi bwa FPR nkunda gushyiraho kwifashishwa clip yakozwe na Pierre Celestin Havugimana kuri radiyo Itahuka hambere ahangaha, avuga nyine atanga incamake y'igitabo cya Ruzibiza, igitabo cya Ruzibiza cyasohotse niba nibuka neza mu mwaka wa 2005 cyitwa Rwanda l'histoire secrète. Muri icyo gitabo rero ku mapaji ya 320 hari aho rwose Ruzibiza 320, 321 na 323 hari ahantu Ruzibiza avuga rwose ukuntu FPR ikoresheje DMI yasahuye u Rwanda bigatinda. Reka nze mbibashakire. Ikaba yarasahuye ikica, gasahura Kigali yose, gasahura ibintu binyuranye. Reka tubirebe twihuta. Kuvuga rero ngo Kigali yasanze ubusa, yabanje gukubura Kigali nyine igaruka imifuka yuzuye, ijya kugurisha ibintu byose yasahuye byinshi bitagira ingano, noneho igaruka imifuka yuzuye, iraza nyine irategeka, irategeka, irakomeza irica. None ubu ngubu nyine ikaba ibeshya ikoresheje nyine umusahuzi, kuko nawe yari mu basahura. Kagame niwe wari umukuru w'abasahura, ariko nko gusahura Kigali yari yarabishinze Kayumba Nyamwasa. Reka dushyire iyo clip mu naho ku tariki ya 4 Nyakanga nibwo Kigali yafashwe, maze sinakubwira abasirikare barasahura barica karahava. Ruzibiza agenda atanga amazina y'abasahuye n'ibyo batwaye naho babijyanaga. Urugero tanga nuko ibikorwa byo gusahura Kigali byari biyobowe na Colonel Kayumba Nyamwasa, wahisemo abantu yizeye ko bamwunganira, barimo Lieutenant Colonel Rwahama Mutabazi, Major Rose Kabuye, Major Frank Rusagara, Kapiteni wa Eugene Haguma, Lieutenant Eugene Rutayomba n'abandi. Impera z'ukwezi kwa 7 zaranzwe. Mu ncamake agarukira aho ngaho, ariko ni incamake nyine gusa aho mvuze, kuko Abdul Ruzibiza akomeza mu gitabo cyerekanaho ibyo bintu byose byagiye n'abari bari inyuma y'ubwo busahuzi, barimo Kagame ubwe, ibyegera bye by'imena nk'uko Kayumba Nyamwasa mwumvise n'abandi, harimo baje Musikabarebe n'abandi. Kubafite icyo gitabo cyangwa bashobora kukibona, iby'ubwo busahuzi n'ubwicanyi mbisubiremo buri ku mapaje ya 320, 321 na 322. Kuvuga rero ngo FPR yaheye ku busa ni ikinyoma cyambaye ubusa. Amabwiriza nk'uko Ruzibiza bivuga, amabwiriza yo gusahura yari yo gusahura ibintu byose bifite agaciro nk'ibicuruzwa, no gusahura amafaranga, amakashi mu mabanki cyane cyane n'ahandi. Ibyo byose bigashyirwa mu mutungo wa FPR inkotanyi icyama. Niko nandika muri icyo gitabo cyandika entre parenthèses icyama. Arakomeza agira ati abasirikare bakuru bagaragiwe n'abasirikare bato, ariko nabo ntibagiye birangaraho
nabo bagiye bisarura duke duke nyine ku giti cyabo, byinshi bikajya yego muri cyama ariko nabo bakisahurira. Mu bintu ngo byibwaga harimo ibikoresho bya kizungu byo mu rugo nk'amashyiga ya kizungu, firigo, imashini zo kumesa, imashini zitanga umuriro w'amashanyarazi za groupe electrogène, ibikoresho by'ubuvuzi, materiel medical, imodoka nshya zitari zava muri gasutamo, imodoka zatawe na ba nyirazo nyuma yo gukwirwa imishwaro kuko hari nyine amasasu menshi cyane, ibikoresho byo kubaka, ibyuma by'umuziki, intebe, ibintu by'ibikoresho by'imbaho n'ibyuma nk'intebe, ameza, ibitanda n'ibindi bikoresho nk'ibyo, za ordinateur, mudasobwa n'ibindi bintu rwose nyine ibintu byose baribaga mu baturage bose i Kigali baribye. Ibyo byibano byose byari birinzwe na DMI. Ibyo byibano byose byari birinzwe na DMI. Abasirikare byabaga birinzwe na DMI cyangwa abasirikare barinda inyumba, agatanga urugero rwa Suyetena Anthony Murindahabi. Ahari ahantu hari za depo zikomeye cyane habiri mu Mutara ngo impande za Nyagatare hari depo ikomeye, ahantu nyine ngo hari umudugudu w'abantu bamugajwe n'intambara ba casualty. Indi depo ya kabiri ngo ari ahitwa Rwagitima. Ikindi Ruzibiza avuga muri ubwo busahuzi avuga yuko mumbabarire, avuga yuko habayeho cyane cyane kwibanda mu kwiba amabanki, gukora ku buryo guverinoma y'abatabazi idacikana amafaranga n'ibindi bintu biba mu mabanki. Bityo rero ngo ibyo byari bishinzwe ako kazi mu gihe gusahura Kigali yose byari bishinzwe Kayumba Nyamwasa yari colonel icyo gihe, mu gihe ari wari ushinzwe nyine wari ukuriye DMI, nyine DMI ikaba yari kuriye iyo sahura rya Kigali twavuze nyine aho FPR yahereye nyine igwiza umutungo. Mu gihe ari Kayumba Nyamwasa wakoraga nk'umukuru wa DMI nk'uko mwabyumvise, Kabarebe nawe wari igikomerezwa nyine umwe muri ibyo bikomerezwa bibiri byegere Kagame, Kayumba Nyamwasa na Kabarebe. Kabarebe ngo yari ashinzwe kurashisha imbunda za rutura iruhande rw'amabanki, by'umwihariko banki nkuru y'igihugu, ku buryo nyine abakozi b'ayo mabanki batinya kuba bahagera ngo babe batwara amafaranga, kandi ko nk'uko ngo barabitunganyije bateye ubwoba cyane abantu bashobora kuza nyine bakahajyana ayo mafaranga bayavana muri banki nkuru y'igihugu cyangwa mu mabanki yandi. Ako kazi nyine umujura Kabarebe ngo yaragatunganyije neza cyane, ngo n'udufaranga bajyanye ngo ni dukeya cyane, abashoboye kutujyana ngo bagiye batujyana wenda mu masakoshi no muri iki byose, ariko nta bashoboye kujyana amafaranga menshi nkajya mu modoka. Bityo rero FPR yahasanze n'amafaranga kandi yari atarata agaciro, nyine amafaranga yarakomeje akora, yahasanze n'amafaranga atagira ingano mu mabanki, by'umwihariko muri banki nkuru y'igihugu. Ibyo byose Ruzibiza arabivuga, akavuga n'amazina, ntabwo rero na birondora byose, nta mwanya wabyo, ikiganiro gishigaje umwanya muke tukakirangiza. Twaganiye ku ngingo ebyiri, kuri izo ngingo ebyiri twatinzeho. Twaganiye ku kwisahura, ku bwibyi ku bujura bwa Yohani Mariya Vianney Ndagijimana waturukanye amafaranga 200,000 by'amadolari yari yahawe ku kibuga cy'indege n'umwungirije Directeur du Cabinet Leon Ngarukiye, aho hari ku itariki ya 3 z'ukwa 10. Tubona ko byageze tariki ya 9 akiri kumwe na bagenzi be bajyanye New York, ariko rero nyuma yaho agahita aturuka, bakagira ngo ahubwo yishwe, bakabanza kubaza polisi ngo ishake umurambo we wenda nibasha no kubona. Ariko nyuma yaho ageze mu Bufaransa akitangaza nyine akivuga ibigwi ko yacitse kubera ngo kuvugira abahutu. Noneho leta ya Kigali ikamenye yuko ariho igatangira kuvuga iti ni igisambo, ni kamonasif, ni igisambo, ni mu muhige, ni mufate, igasaba ndetse n'abafaransa kubikora. Aho icyakora nkaba ntazi ukuntu byaje kugenda nyuma. Twabonye mu ngingo ya kabiri nyine twibukiye nyine ibyo byuriye ku ijambo Kagame yavuze ejo bundi ku itariki ya 25, akavuga ati hari abaminisitiri batumwe twamuguriye ikoti, ni wari minisitiri w'intebe. Icyo cyaje kuboneka ko ari ikinyoma, atari kwa Hitler n'undi waturukanye 200,000 by'amadolari. Ati rwose ati sinzi niba ari icyo byamumariye.
ibyo rero nubwo nyiri ukwiba yashatse kubihakana, mwumvise yuko kuri BBC bitahitaga Florentine Kwizera akamuhata ibibazo byumvikanisha yuko dosiye yizi neza. Nanjye rero ku ino radiyo yanyu ihuro nkaba nerekanye n'ibindi bimenyetso by'uko nyine koko yibye amafaranga, natanze n'inzira bajya kubaza bakaba babona aho babariza rwose kugira ngo babone ko Ndagijimana ibyo arimo ari amatakirangoyi, ari igisambo, ari thief ku mugani wa Dusayidi. Twabonye mu gice cya kabiri cya kino kiganiro ko FPR itahire ku busa nk'uko Paul Kagame abibeshye abaturage kuri icyo cyumweru cya tariki ya 25 ngo FPR ngo yazanye byose. Twabonye ko FPR ahubwo yasahuye bikomeye, gasahura ikica ndetse nyuma ikabona n'andi mafaranga nyine, aho byose nabivuze ntitwabitinze. Yabonye n'andi mafaranga avuye mu mfashanyo nyinshi cyane kuko bakoraga ibyo byose barangiza bakaza bakarira, ariko amafaranga yarahisutse ku buryo amafaranga yisutse mu gihugu ntabwo mu mateka yacyo yigeze aboneka. Ahubwo rero n'ibintu njya mbivuga mu biganiro byanjye ku bukungu, n'ibintu barata ni bike cyane urebye amafaranga yisutse mu gihugu, urebye amafaranga yasawe muri Congo, urebye kandi urebye n'imyenda yafashwe, imyenda myinshi cyane. Hari iyo barekuriye u Rwanda, hari n'iyo rumaze gufata ikabakaba za miliyari enye. Ibyo byose rero bishyize ku munzani wasanga rwose ibigaragara active asset ari ubusa rwose. Nshuti yo mwari muduteze amatwi, ikiganiro tukirangirije hano. Twagira ngo nyine tubabwire yuko ubujura ari kimwe mu bintu bituma igihugu gihora cyadogereye, kuko abenshi basenya igihugu bagamije kwiba. Abanyarwanda babica abandi cyane cyane kubera ubujura. Ubutegetsi bwagiye bwica abantu kubera kwiba no kubera gushaka nyine kuguma ku butegetsi kugira ngo bigwizeho ibintu. Niba rero twaganiye ku bujura, ni ikibazo gikomeye cyane. Abantu bagiye bica abandi muri za revolution babaziza amasambu, bakabamenyesha bakabaturongesha, ibyagize ingaruka ku gihugu cyose, ku baturage bose. None rero muri za 90 naho ubujura bwabo bwa leta yari iriho ya Habyarimana, bwabo bwa leta yari iriho ishaka gufata ubutegetsi nyine igizwe na FPR Inkotanyi, abo bose baribye barishe. Icyo kibazo rero cy'ubujura nzagishakira umwanya tukigarukeho. Ni ikibazo gikomeye, abagifata nk'ikibazo gitoya cyane cyane iyo kiri mu bantu bize, abantu muri elite. Abo sabange rwose kuri radiyo ihuriro tuzajya dukomeza kwigisha ko ibyo bintu ari ibyaha bikomeye cyane. Abanyarwanda bakwiye kwiga kubaho bisanzwe, ntibagire irari rituma bararikira kujya kwiba abandi, bivamo no kwica. Bitari no kwica umuntu gusa bagezaho bakica n'imbaga, bakarimbura n'imbaga, akenshi kubera inda nini. Nshuti rero mwari muduteze amatwi, ibindi ubundi reka tubasezereho, tubasezeranya kuzagaruka ku biganiro ku bukungu n'imibereho y'abaturage bidatinze. Ku hantu rero aho bwije kuko harahari, mwariho mutwumva, nagira ngo mbabwire murare haryana. Abandi rero aho bwakeye akazi kakaba gatangiye, nagira ngo mbifurize akazi keza, mugire amahoro. Go
w'inda ingani nirabeshyera niyemeje yazambije nibisambire bumfate ivugira amatakira ngo yikabigereka ku bandi ingani nimuyima mayira muyima mayira buryigira inama mbi iguteranya n'ishuti ukayitenguka ituka umugaragu w'inda ingani nini yo mujura ishaka ibiyijyamo ntitinyarukaze n'ijoro irariturira ngo itware iby'abandi ingani nimuyima mayira iburyigira inama mbi iguteranya n'ishuti ukayitenguka ituka umugaragu w'inda ingani nini yuzura ukuriha niko yasama wihereza miliyoni kakaki ya kabiri wayibona iki ya gatatu ingani nimuyima mayira iburyigira inama mbi iguteranya n'ishuti ukayitenguka ituka umugaragu w'inda ingani nirarenganya nitinya no kwambura ikanzu bimeneye byambangurwa ndagapfa ibitwarika mu biti ingani nimuyima mayira iburyigira inama mbi iguteranya n'ishuti ukayitenguka ituka umugaragu w'inda ingani nirabeshya ibyigamije ni byiza iti nimuhaguruke duharanire biriya byazikitwarira